Ikaze kuri Rubavu Buy and Sell, kuri iyi channel yacu kandi yanyu, Rubavu Estate. Mukomeze kugubwa neza, abakunzi bacu. Muri iyi weekend tumeze neza cyane i Rubavu, natwe akavura n'izuba birahari. Uyu munsi rero turi mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rugerero, ahantu heza cyane hafi n'isoko rya Rugerero, hafi ya hoteli ihari bitwa La Planète, metero nka 500 uvuye kuri kaburimbo. Turi kubereka ikibanza cya makeya cyane gifite ubuso bugera muri 300, kandi kiri ku muhanda, ahantu heza hatuwe cyane kandi hafi ya kaburimbo. Turi kukigurisha amafaranga make cyane, miliyoni 13 z'amanyarwanda. Iki kibanza giherereye aho hantu tubabwiye mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rugerero, uzamuka ku muhanda uva mu mujyi neza ujya i Kigali nyine, ugera ku gasoko ka Rugerero aho ngaho, ugakata ibumoso. Iki kibanza niho giherereye, inyuma ya hoteli ihari bitwa La Planète. Aha ngaha rwose niho iki kibanza giherereye. Iki kibanza rero gikeneye kuri miliyoni 13 z'amanyarwanda waduhamagara, kuko kiri ahantu heza. Nureba neza aya mashusho, ni ahantu hatuwe, hubatse amazu meza cyane kandi hari ibikorwa remezo. Metero 500 uvuye kuri kaburimbo, urumva ko ari hafi cyane, ntabwo ari kure. Duhamagare rero ubundi tukujyane aha hantu, ubundi uhigurire, kuko ni heza kandi ni mu mujyi, kuko nureba neza amashusho ni ahantu hatuwe kandi hatuwe neza, ku muhanda, ahantu hari amazi, hari umuriro. Iki kibanza rero ntabwo gihenze. Kuri miliyoni 13 z'amanyarwanda ukaduhamagara, ni amafaranga atageze no ku 10,000 by'idolari. Bamwe bajya batubaza ngo mu madolari ni angahe? Urumva ko ari sure deal kandi kiguritse kandi kiri ahantu heza. Duhamagare rero kuri 0781175255, cyangwa se 0783303527. Mukomeze mugubwe neza rero, abakunzi bacu, aho muherereye hose, tubifuriza kugira ibihe byiza, kandi tubifuriza kunguka mu byo mukora byose. Turi aho, ni Emmanuel nk'ibisanzwe guturuka muri Rubavu Buy and Sell. Wowe udusuye bwa mbere utarakanda subscribe kuri iyi channel Rubavu Estate, ubikore, usharinge, unaduhe like cyangwa se uduhe ibitekerezo muri commentaire, ubundi dukomeze.